Bakunzi b'Ukwizera Gukiza TV, ndabasuhuje. Yesu Kirisito nashimwe. Ndabashimira cyane kuba mwarahisemo neza kubana natwe aha ku Kwizera Gukiza TV, umuyoboro wa YouTube channel yacu, aho tubagezaho ijambo ry'Imana umunsi ku munsi, ijambo ry'Imana rikiza, ijambo ry'Imana ribohora. Bifuza yuko abantu bava mu buherebere bw'ibyaha, abantu bagahembuka, abantu bakizera Yesu akababera umwami ukiza ubugingo bwabo. Kuba mwarahisemo rero gukanda subscribe, kwiyakoresha aho Kwizera Gukiza TV, mwahisemo neza, muri abo gushimirwa. Nawe utarakanda Kwizera Gukiza TV ngo ukore subscribe, niba ukihagera, turagusaba gukora subscribe ukadutera inkunga, kandi like, share na comment, ndetse no kukazogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu, uza mu ba mbere babona ibiganiro byacu. Imana ibahereze umugisha. Uyu mwanya tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima. Ni ubuhanuzi buzaniye wowe umaze iminsi uri mu mubabaro, wowe umaze iminsi uri kunyagwa, wowe umaze iminsi urimo uracunaguzwa, wowe umaze iminsi urimo uratukwa, wowe umaze iminsi uri mu bucakara, wowe umaze iminsi ufite umutima wihebye, wowe umaze iminsi uri mu gahinda gakabije. Imana irambwiye ngo nkubwire ngo uyu mwanya irahagurutse, iraje, ije gushyira mu mahoro, ije kugushyira mu mahoro, kuko bamaze iminsi bagucurira inkoni. Imana yambwiye uyu munsi mbabwire ngo Imana irahagurutse ku bwawe. Yewe wa musore we, Imana irahagurutse. Yewe wa mukobwa we, Imana irahagurutse. Yewe wa mugabo we, Imana irahagurutse. Nawe wa mudamu we, wa mubyeyi we, Imana irahagurutse. Hari impamvu Imana ihagurutse. Umaze igihe kinini uri ku musozi w'amasengesho, umaze igihe kinini usenga Imana, wihamagara cyane ku manywa na nijoro, yambaza, witabaza itabare. Urimo uravuga ngo Imana yarakwibagiwe, urimo uravuga ngo Imana ntakikumva, ariko Imana irambwiye ngo kubwire ngo irahagurutse. Iyi ni iminsi Imana ihagurutse ije gutabara abayo. Iki ni igihe Imana ije gukoreramo. Iki ni igihe Imana ije guhagararana n'abayisenze by'ukuri. Niko Imana yavuganye nanjye, niyo mpamvu rero nkuzaniye ubu buhanuzi. Ni muri Zaburi ya 11, umurongo waho wa 6, ngo: "Kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, none ndahagurutse, ndashyira mu mahoro uwo bamaze igihe bacurira inkoni." Kubwo gusuhuza umutima k'umukene, kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, none ahangaha ndahagurutse, niko Uwiteka avuga. Ndaje nje gushyira mu mahoro uwo bamaze igihe bacurira inkoni. Bamaze igihe kinini cyane bagucurira inkoni, bamaze igihe kinini cyane bakuvugira mu ntamatama, bamaze igihe kinini cyane bakugira igitaramo, bamaze igihe kinini cyane bakurenganya, bamaze igihe kinini cyane bakujujubya, bamaze igihe kinini cyane bakugira agatenesi ko bishakiye, bamaze igihe kinini bagusuzugura losite do bendevo. Ariko kubwo gusuhuza umutima, wararize cyane, amarira aba menshi, ubura n'uwaguhoza. Arasi edeno menevora. Warasuzuguwe kenshi cyane, waragambaniwe kenshi cyane, ariko etano menevorance, Imana irahagurutse. Ije rero kugushyira mu mahoro. Imana yigeze ibwira Mose ngo nabwire Abayisiraheli ngo igihe bazengurukiye Seyire kirahagije, ngo noneho ni igihe cyo gucyamika. Abayisiraheli baramanukaga, bakongera bakazamuka, bakajya iburyo, bakajya ibumoso, aho batangiriye akaba ariho basoreza, kuva mu gitondo kugeza nijoro, bukongera bukabakeraho. Bazeremuka ubutayu bwa Seyiri igihe kinini. Ariko ndagira mubwire, iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe. Mana ishimwe. Mana ibwira Mose ngo nababwire ngo igihe bazengurukiye Seyire, igihe bagendeye mu butayu kirahagije. None nawe mwene Data uneze amatwi, Mana ivuganye nawe muri aya magambo ngo igihe waneguriwe, igihe wasuje umutima, enetedokesinivo eneki enedego sanomenefasi takil elebone keta silebo etanomenevance. Imana irahagurutse. Bamaze iminsi bakuroga enefare zide bone sante, ariko Imana irahagurutse, ihagurukiye abarozi unevodekare, ije kugushyira mu mahoro. Niko Uwiteka avuganye nawe. Bamaze iminsi bagucunaguza ku kazi enefaso dine monevo, ariko Imana ije guhagarika izo ntambara eta domene voran. Intare zimaze iminsi zikwasamiye aneverekeresira, ariko Imana ije gufunga iyo minwa y'intare lasita doki enevola. Maze igihe kinini cyane rwose usuhuza umutima, urimo uravuga ngo: "Mbese mwana yanjye, biragenda gute? Ese nanjye narya nk'abandi? Ese nanjye nabona aho ndambika umusaya?" Erevonine teresire. Ariko kuko ari Uwiteka Imana yawe niyo yihagurukiye lansemanova, Imana iraguha amahoro, Imana iraguha amahoro, Imana ije kugushyira mu mahoro, Imana ije kukubera ubuhungiro, Imana ije kukubera ubwugamo, Imana ije kukubera ubwisho. Iki ni igihe cyo gutabarwa n'Imana. Wazengurutse Seyiri igihe kinini, hari ibyakuzengurukije Seyire, ariko na minefo Imana ije kubihagarika, ije kugushyira mu mahoro. Lansida, intambara zari nyinshi ku buzima bwawe, ariko Imana ije kuzicecekesha. Mwene Data, we gutinya, we kugira ubwoba, we kwiheba, kuko Imana ije kugutabara. Lalabonefosa teki enebonezile santomene volance. Barakuraza, urivuza hirya no hino, ariko Imana Nyiringabo, Muremyi w'ijuru n'isi, ije kugutabara. Enafode keresere. Urarwaye, umaranye igihe kinini uburwayi, ariko lesi ene mone deki santo mene vale dele kile sile bo lansema atome nevalade kene sini bone france zile debo etano kene bini fere selekil elemole delesan tamone evoda kala zini mone fa site kol elebone takar menevarse bini takanse. Imiryango yaragutaye, iraguterana, ariko Uwiteka Nyiringabo aje kukunga n'imiryango yawe, aje kuguhuza n'imiryango yawe. Imana igusubije agaciro, mwene Data. Nile bone fara siri mini dere kere sare boneva. Warashatse ubura urubyaro, none imiryango yari igiye kukwirukana ngo iguce enefotano mini veresa, ariko Imana ije. Iragusubiza agaciro muri urwo rugo. Ntaho uzajya. Enefato kene mone farezile tanomene adoke nesinimini de kersafo selekide bone volese ine mone fanse kene tare bone zine enetekere bone sevo. Umaze igihe kinini ucuruza ugahomba, ariko Imana ije nekosinivo kwinjira muri bizinesi zawe. Seta konevanse enebone karasile tekine venetal zedemone keresile. Imodoka zawe zimaze iminsi zibura akazi, elefota kore bone zinima, ariko Imana irongera irakwibutse. Imana ije muri bizinesi yawe. Sitanomene vanse dekinemone varadire sine esanomene vota. Humura, ntacyo uzaba. Esitakolebone voran setekonemone va. Wari umaze igihe kinini ufite ubwoba, ere sita bone vanse, ariko ibyo biguteye ubwoba ntacyo bizagutwara. Imana igiye kubihagarika. Setakine mene verede keresereva. Umaze igihe kinini urota inzozi zitandukanye, inzozi ziguteye ubwoba. Enefanse kene mone darazinivo. Imana ariko ikuzaniye amahoro, ikuremeye amahoro bundi bushyashya. Lile demone fosanse. Umaze igihe kinini urimo urarira cyane, etako siniviri degire, hariko Imana ije guhagarika ayo marira. Sitabone vonanse. Imana irakwibutse kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene. Ene faseta. Imana irahagurutse, Imana ije kukurengera, Imana ije kugutabara, Imana ije kukugirira neza. Imana irongeye irakwibutse, Imana ije mu byawe. Imana irakugendereye. Wari wihebye cyane, ariko Imana ije kukugirira neza. Uyu mwaka utararangira urabona ikimenyetso cy'ibyiza. Uyu mwaka utararangira Imana iragusubiza ibihe byiza byo gusenga. Uyu mwaka utararangira urasubizwamo imbaraga. Uyu mwaka utararangira Imana iri bwongere kugusha imvura iwawe. Uyu mwaka utararangira Imana irakwibutse, Imana ikugiriye neza, Imana iguhaye amahoro. Shalom, shalom.